ibyiringiro bya Yobu birayoyoka. Haleluya. Ariko ngo agiye kuvuga ijambo ryiza, aravuga ngo uyu mubiri wanjye ngo naho wamara kubora nakubeshye. Muri aba barozi n'abakonikoni, aba bantu bawe ufite hano, nta washobora ibyo bintu. Ibyo bintu, haleluya, bisobanurwa n'indi mana itari yacu. Yamva ikintu gikomeye rero, ngo bose ngo bararebana, umukonikoni akareba umurozi, umurozi akareba umukonikoni, uwo muhatara kareba uwo mubingo. Mbese kuko abantu burya biyigiza abadanje baba baziranye, ngo bararebana ngo barebe ko hari uwagira ijambo muri icyo giterane no muri icyo gitaramo umwami yari yabatumiyemo kugira ngo bamusobanurire. Bararebana bose ngo barye ikintu bita indimi imbere. Turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amahoro y'Imana nabe muri mwebwe, mwebwe abakurikiranye Kwizera Yesu TV. Imana y'amahoro ibaho umugisha aho muyikurikiranira mu gihugu cy'u Rwanda, aho muyikurikiranira mu bihugu bya Afrika, mu bihugu by'abaturanyi, aho muri Amerika, muri Australia, muri Europe n'ahandi henshi hatandukanye. Turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Imana rero ikomeze kubaho umugisha. Turashimira Imana ko yaturinze, turashimira Imana ko yabanye natwe, turashimira Imana ko iri mu ruhande rwacu, turashimira Imana ko yaduhaye uyu munsi w'inyongezo. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Hari benshi rero batabonye uyu munsi, hari benshi batabonye uyu mwanya, kandi bari bawushakaga, bari bawukeneye. Imana irawuduha. Nubona Imana igusize, nubona Imana ikurinze, ujye uyiha icyubahiro. Imana rero nihabwe icyubahiro niyo gushimwa. Twishimiye kubana namwe muri uyu mwanya. Ariko mbere yuko dutangira, ndifuza ko tuganira. Hari byinshi mujya mumbaza, mwa mwifuza kumenya ku buzima bwanjye. Hari ibyo ntashobora kubasobanurira, ntegereje ko Imana izabisobanura, ariko ibyo shoboye ntacyo nzajya mbibasobanurira. Kandi iminsi tumaranye naramaze kubamenya, hari ibintu nzajya mbasubiza mutarabimbaza, kuko mba nzi neza ko muri bubimbaze. Uri bumbaze ngo kubera iki none wakoze ikiganiro wambaye rinete? Bamwe mushobora no kubifata uko bitari, ariko nyine narwaye amaso, biba ngombwa yuko arizo bantegeka. Muri make ni umuti. Ubwo rero singira umuntu ndi bukomeretse, nubwo nzi neza ko abantu bakurikiranye Mama Charlene official ndabamenyereye n'imico yanyu n'uko mwitwa. Muri abantu basobanutse rwose, ariko ntacyo mutanacumura mu mutima mukavuga muti wa mugore nawe yatangiye kwiryagagura, cyane ko burya kwambara amarinete kandi utarwaye amaso kiba ari ikibazo gikomeye. Ariko njyewe ni umuti, niyo mpamvu mwabonye mbikora, nabibasobanuriraga kugira ngo mbasubize mutarambaza, kuko muri bumbaze. Imana rero ibaho umugisha. Muri aka kanya ndashaka yuko tuganira ku mbaraga z'Imana. Muri aka kanya mureke mbabwire, ndashaka mbazanira ijambo ryo kubabwira ko Imana iri hejuru. Iri hejuru, ntabwo iri hasi. Ni ryo jambo shaka ko tuganira. Hanyuma turebe muri Zaburi ya 93. Iri jambo ryanejeje umutima wanjye, kandi hari impamvu namwe ndibahaye. Ninzajya mbona ikintu cyankomeza, namwe nzajya nkibazanira mukomere. Ninzajya mbona ikintu kimpumurije, namwe nzajya nkibazanira muhumure. Kuko ikintu namenye nuko turwanya n'umwe, n'udutera n'umwe, n'uduhiga n'umwe, kandi n'umwami dukorera. Icyo nzi nuko ari umwe. Muri uru rugendo rero, nubwo buri wese arwana intambara ze, ariko nzi neza yuko buri wese afite urugamba. Imana iba yamumurije, nawe nzajya nkubwira kugira ngo uhumure mu rugamba rwawe. Hanyuma iri jambo narihawe iri jambo ndihabwa, hari ibintu byinshi nari narebye mbona Imana iri hejuru. Kandi maze kumenya ko iri hejuru, nari n'andi makuru namenye yuko idateze kuba hasi. Tubanze turebe ijambo ry'Imana kugira ngo twese dufashwe n'iri jambo, kandi duhumure ndetse dukomere, kuko iyo twizeye iri hejuru.
Zaburi ya 93 ku murongo waho wa kane. 93 murongo wa kane ni ryo jambo shaka yuko tuganira muri aka kanya. Amajwi y'amazi menshi, umuraba ukomeye w'inyanja, Uwiteka ari hejuru abirusha imbaraga. Dusubiremo. Amajwi y'amazi menshi, umuraba ukomeye w'inyanja, Uwiteka ari hejuru abirusha imbaraga. Imana ishimwe cyane. Amajwi y'amazi menshi. Umuraba inyanja. Uwiteka abirusha imbaraga. Nari nkuzaniye ijambo muri aka kanya rikubwira ngo Imana yacu iri hejuru. Mureke mbabwire. Tugeze mu bihe bikomeye bitwibageza ku Imana iriho. Tugeze mu bihe bikomeye bitwibageza ku Imana ishoboye. Tugeze mu bihe bikomeye bitwereka ku Imana idakora. Turi mu bihe bikomeye bitwereka ku Imana ntacyo yitayeho. Turi mu bihe bikomeye bitwereka ko twayobye. Turi mu bihe bikomeye bitwereka ku Imana yirengagiza. Turi mu bihe bikomeye bitwereka ku Imana ntacyo yitaho. Turi mu bihe bikomeye bitwereka ko gusenga ari uguta igihe. Turi mu bihe bikomeye bitwereka yuko gukizwa ari ukurindagira. Ariko nkuzaniye amakuru ndakwinginze mu makuru menshi naguhaye. Hari inkuru yangezeho numva ntago nayihererana. Nje kukubwira ngo Imana iri hejuru. Niko nje kukubwira. Nje kukubwira ngo Imana iri hejuru, ifite imbaraga ziri hejuru, ifite ubushobozi buri hejuru, ifite ububasha buri hejuru, ifite ubwenge buri hejuru, iyumva, ifite ubushakashatsi buri hejuru, ifite uburinzi buri hejuru, ifite ubutabazi buri hejuru. Nje kukubwira ngo Imana iri hejuru. Nicyo kintu kinzanye muri uyu mwanya. Iri hejuru. Ndashaka kongera kukwibutsa Imana. Ndashaka kongera kukwibutsa ubushobozi bwayo. Ndashaka kukongera kukwibutsa imbaraga zayo. Ndashaka kongera kukubwira ngo numenye ko Imana iri hejuru. Oya, Satani yikwihererana. Ibimenyetso n'ibitangaza Shitani ari gukora ku buzima bwawe. Ibimenyetso n'ibitangaza Shitani ari gukora mu kazi kawe. Ibintu ari kukwereka mu muryango wawe no mu bana bawe. Ibintu amaze iminsi akwereka ndetse bimaze imyaka. Burya ntago ari byo. Ntago ari byo. Wikebagirwe yaguhamagaye, wikebagirwe yaguhanze, wiyirengagiza. Imana yacu iri hejuru. Iri jambo rijye mu maraso yawe, rijye mu misokoro yawe, rijye mu magufwa, rijye mu mutima, rijye mu bwenge, rijye mu bitekerezo. Wicara uzi ku Imana iri hejuru. Ndumva nshaka kukubwira ngo Imana iri hejuru. Iri hejuru y'ibikugenza, iri hejuru y'ibiguhiga, iri hejuru y'ibikurusha imbaraga, iri hejuru y'ibikurusha ubushobozi, iri hejuru y'ibigusumba, iri hejuru y'ibikwigaho, iri hejuru y'ibikubaririza. Imana iri hejuru y'ibikurusha ububasha, iri hejuru y'ibinyabwenge, iri hejuru y'ibinyembaraga, iri hejuru ya Satani, iri hejuru y'abadayimoni, iri hejuru y'ibitero byose. Nje kukubwira ngo Imana yacu iri hejuru. Nimba waribagiwe ibyo yakoze kuri wowe, bikwereka ko iri hejuru. Nushingire kubyikora, ushingire kubyo usoma, ushingire kubyo yakoreye abandi, uko yari iri kera na nubu ni kwimeze. Imana iri hejuru. Iri hejuru Imana. Iri hejuru y'ibinyabubasha byose. Iri hejuru y'ibiteye ubwoba. Bya bindi ureba ugatinya, iri hejuru yabyo. Bya bindi wibaza ukabiburira igisubizo, burya iri hejuru yabyo. Imana ifite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe. Imana izi icyo gukora ku buzima bwawe, izi icyo gukora ku mibereho yawe. Ndashaka kongera kukubwira ngo ongera uyigirire icyizere. Mureke mbabwire, Abayuda byarabakomeranye,
birabakomerana imbere n'inyuma barashoberwa ndavuga abayoda babura inzira babura ubutabazi bari mu gihugu kitari icyabo bari rubanda rugufi bari baraguzwe n'ubarusha amaboko ariko kuko imana yabo yari iri hejuru kubera ko imana yabo yari iri hejuru ya Hamani yari iri hejuru y'umwami yari iri hejuru y'inzandiko banditse kuko yari iri hejuru yarururutse mu bubasha bwayo ibatunguza kubarengera uwagombaga kubica uwari wasinyishije inzandiko zo kubamara imana iri hejuru irazirongerera bihindura izana itegeko ryikubagaho yemerera abayuda kubaho yemerera abayuda guhumeka yemerera abayuda kugarurizwa icyizere imana yemerera abayuda kongera gukomera nje kukubwira ngo imana iri hejuru abayuda batungurwa no kumva ngo ahari umuyuda hose nihagira ubakoraho batungurwa no kugira agaciro ngo ndetse izina ry'abayuda ngo nutari umuyuda ngo akajya yifuza kwitwa umuyuda ngo kubera ibendera ry'Uwiteka ryari ryazamutse ku bayuda nuzo uyu munezero wo kubabwira ngo imana yacu irakomeye imana yacu irakomeye kandi reka nkubwire ntago imana ari umuntu ngo ibeshye ntago imana ari umuntu ngo inanirwe nta reka mbabwire nta muntu ukoresha imana ngo azayirukana hanyuma bayiringiye ngo tuburiyo tujye ntago imana ijya yaka imbaraga ku maboko y'abantu ntago ijya yaka umusada nta gihugu na kimwe gitera inkunga imana imana yacu irishoboye reka mbabwire ntago turya ruko yahinze ngo tuvuge ngo bizarumba nta imana iri hejuru ifite ububasha n'ubushobozi bwo gukemura ikibazo isaha n'isaha shitani ikubwira ngo imana yaragutaye yikubwira ngo imana ntikigukunda shitani ikubwira ngo imana ntikikwitayeho imana iragukunda imana ikwitayeho kandi ifite byinshi ishaka kukugezaho nje kukubwira ngo imana iri hejuru Ijambo rivuga ngo Imana iri hejuru nje kukubwira ngo uryereke abadayimoni uryereke igihe ugezemo uryereke ibiguteye ubwoba reka nkubwire ujye uryereka Satani uryereka abazimu uryereke ikipe iri kwiruka inyuma ujye ubwira ngo Imana yacu iri hejuru iri hejuru y'ijambo rya nyuma ryavuzwe kuri wowe iri hejuru y'ubwo burwayi iri hejuru y'ubushomeri iri hejuru y'ibiteye ubwoba iri hejuru y'ibinyagitinyiro byose iri hejuru y'abahanga iri hejuru y'abashakashatsi iri hejuru y'abavumbuzi iri hejuru y'ibyiyita imana iri hejuru y'ibikomerezwa n'ibikomeye iri hejuru iri hejuru Impamvu Imana iri hejuru rero idateze no kuba hasi ibyo utazi yo irabizi ibyo utamenye yo yarabimenye ibyo uri gutegurirwa ngo ukorerwe yo yabimenye utarabimenye ikintu kimbabaza nukurira igihe kitaragera buryo ibyendaga kukuriza nyakurira bimwe bya nyabyo Imana nibyo yasigaranye nibyo yasigaranye utuntu rero yohereje kuri wowe nutwo kukubwira ngo burya warahizwe nuko nahabaye Imana iri hejuru ntago ari abayuda gusa Imana yiyeretse Imana yiyeretse abantu benshi muri uru rugendo Imana yiyeretse Mose imbere y'Abisiraheli ngo Mose yarahagurukiwe ahagurukirwa n'abatambyi Mose yarahagurukiwe ahagurukirwa nabo bakorana umurimo ahagurukirwa nabo bavanye mu Egiputa baramuhagurukira icyo nicyo bituma yaguturutse imbere ngo bamaze kumuhagurukira ngo yegera ahantu ajya avuganira n'Imana arayihamagara arayibwira ati barebe kandi ubitegereze mukuri amaboko ya Mose ntago yari kubashobora ariko kuko yitabaje andi maboko ariyo y'Uwiteka ngo Imana irururuka imwigisha ukuntu ari bucurubanza imwigisha ukuntu ari bugenza Abisiraheli ngo arababwira ngo bamwe ni muri buryo abandi mujye ibumoso hanyuma ngo abagiye ibumoso ngo Uwiteka yasa mu rubutaka burabamira Imana ibimuhaye ijambo mu Bisiraheli Imana ibira mu rwanira yako kanya Imana iri hejuru kubera ko Imana iri hejuru ni nayo mpamvu ibikwiye gukora ibiri hejuru ntago Imana yaba iri hejuru ngo ikore ibiri hasi kuko Imana iri hejuru ikora ibiri hejuru
Uwibwira ngo Imana ntiragutabara nuko ibona ku isaha itaragera kandi nuko ibona yuko ibihamya bitaragwira Imana iri hejuru nje kukubwira ngo umwuka w'ubwoba nucike ku buzima bwawe ibiteye ubwoba birakugose ibiteye ubwoba biri imbere n'inyuma ibiguteye ubwoba wibaza imyaka wabayemo ugasanga byari bikomeye wakibaza nisigaye ukavuga ngo ubu bizaba bimeze bite nje kukubwira ngo icyo kwe gutekereza no kwibaza wibaze ku Imana ikomeye kandi wibaze kwiri hejuru icyo nicyo kintu utegetswe cyonyine ubundi wihagarariye urebe ukuntu witeka ari bukurwanirire mureke mbabwire Abisiraheli bageze ku nyanja nimba hari abantu babonye ukuntu Imana iri hejuru n'Abisiraheli barimo Imana iri hejuru Imana ngo yagabanyije inyanja mo kabiri ngo barambuka bambukira humutse ngo ababisha babo babirukankanaga kuko Imana yari iri hejuru y'amagare ya Farawo Imana yari iri hejuru y'ibifaru bya Farawo Imana yari iri hejuru y'abasirikare bazi kurwana ba Farawo yari iri hejuru y'abanyentambara be n'abazi gutwara amagare ngo yari yabakozeho haleluya ariko ngo Abisiraheli bavayo nta n'igifaru na kimwe cyari kibari inyuma cy'Uwiteka ariko imbaraga ziri hejuru z'Imana zari zibatwikiriye nabo batabizi Nago bari babizi ngo kuko bageze ku nyanza nja baratatse bavuze induru nk'imwe dufite induru dufite induru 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 goma mu rugo ubu turi gukora turi gusimburanwa mu kazi ese ubundi udakoze ubundi si imyaka mwabaye abashomeri murayirengagije ariko mwari muzi ko Imana itunyuza mu mashuri atandukanye kugira ngo nitugera mu ntambara tuzitware neza hari aho umuntu yakavugije induru ngo ntago agicuruza buri munsi ari kujya ibihe n'abandi akibagirwa iminsi n'imyaka yicaye mu rugo adakora iyo nduri kagukura ku Mana ubusa bafunze batashye batagikora bo ntago bariho Maze ibibazo byavuka tukitana ba mwana twikitana ba mwana iminsi irabaga nta kinya nimuze tubwire Imana idutera urukingo kugira ngo iminsi tubage tutumva naho iminsi zatubaga kuko turi mu bihe byavuzwe kandi ibihe byavuzwe nta mbundi zabikuraho nta ibihe byavuzwe nta kinini muzanywa ibihe byavuzwe nta biryo muzarya umva ko muzi kunywa litiro nyinshi z'amazi mukamenya kurya imbuto nyinshi mukamenya kwipo reza no kwishakira ubuzima iminsi iryana nta muntu uzayihagarika iminsi iryana ni iminsi izananira abanyabwenge ni iminsi izayobera abakomeye ni iminsi ikomeye kandi iteye ubwoba ni iminsi tugomba guhamagarira mu Imana kuko Imana iri hejuru Imana iri hejuru ya corona Imana iri hejuru y'ibitero byose Imana iri hejuru y'ibyo tutazi n'ibyo tutareba n'ibyo tutaramenya wowe wibwira umutima wawe ku Imana iri hejuru Hanyuma nutangira kugira ibyago utangire wibuka baguhemukiye nuhura n'ibigeragezo wibuka uwakwambuye muri rimwe na kabiri cyakirye y'umuntu yakenye yibuka bamwambuye bose nabo yari yaribagiwe nimuze twibuke Kristo intara yo mu muryango wa Yuda ihatubera kumanywana n'injoro ikaturwanira urugamba kandi karurangiza rero nje kukubwira ngo umwuka w'ubwoba nucike mu bakristo ntago Imana yacu yapfuye ntago Imana yacu ina niwe ntago Imana yacu yacitse intege ntago Imana yacu yazimye kandi ibimenyetso bigaragaza kwihari nuko ikikurinze kuko yita kurinda buryo hari byinshi byari kuguhuhura hari byinshi byari kukwica n'ubuzima urimo buryo hari ukundi kuntu byari kugenda nje kwamamaza Imana yacu mbabwira yuko iri hejuru kandi mbabwira ko igihari kandi mbabwira ngo nta naho izajya Imana iri hejuru Imana iri hejuru Imana yatunguye Abisiraheli baravuganga ngo nibura mu Egiputa twakubitwaga ibiboko ariko tukabaho none tugiye gupfa tuzize aya mazi tugiye gupfa nabitwishejwe na Farawo batangira kwitotombera abakozi b'Imana batangira kwitotombera n'Imana ariko uzi kugira ngo Imana igutabare warandavuye Imana izakurengere ntiza gutabare warandavuye Imana izagutabara ukiyubaha Haleluya Haleluya Imana iri hejuru isumba byose iri hejuru kandi nagira ngo mbabwire ngo ibyo muzi nayirabizi twasomye ijambo rivuga ngo umuraba w'inyanja
amazi menshi ari gusoma ariko ngo Imana byose ngo ibirusha imbaraga ibiri hejuru. Imana iri hejuru. Kandi nimureke mbabwire, nudakomerera no kubyo yakoze ku buzima bwawe, ujye ukomerera no kubyo wabonye, ukomerere no ku bantu babanye n'Imana kera, uzasanga ntawe yigeze ihemukira, nta n'umuntu yigeze ihemukira, nta n'umuntu yigeze ifata nabi. Uribuka ko Yobu byamukomeranye, byamukomeranye kuruta uko byagukomereye, biramukomerana abana barashira, nta cyizere cy'uko ari kongera kubona abana nk'abo yari afite. Yobu biramukomerana ngo aragenda mu mukene wa wundi wishimisha, inzara zikavamo agakoresha n'urujyo. Ibyiringiro bya Yobu birayoyoka. Haleluya. Ariko ngo agiye kuvuga ijambo ryiza. Aravuga ngo uyu mubiri wanjye ngo naho wamara kubora ngo hagasigara amagufwa. Ngo amaso yanjye niyazamureba ntago arayonde. Mureke mbabwire ibisubiza Imana yakubwiye. Namenyo yawe azabihekenya, namaso yawe azabireba, nibiganza byawe bizakira, n'ukuri nta muntu uzakugira mu kimbo kuko nta kintu Imana yavuze ngo gihere. Tangira uhumiriza umutima wawe. Detaye z'ibyo watekerezaga n'ibyo wibwira uzishyire ku ruhande, umenye ko Imana ya Isiraheli ifite ubushobozi kandi ifite n'ububasha, kandi Imana ifite gutegeka iby'ubuzima bwawe. Mureke mbabwire Yosefu burya byari byamurangiranye igihe yafungishwaga n'umugore w'umwami akajya muri gereza afite dosiye iteye ubwoba ikomeye. Mureke mbabwire yari afite dosiye ihambaye yo kuvuga ngo yafashe ku ngufu umugore w'umwami. Naho wafata ku ngufu umugore wa mudugudu, naho wafata ku ngufu muyaya, uwo wafata ku ngufu wese waba ufite dosiye iteye ubwoba bwose ntuzanabipime. Ariko we yari afite dosiye yuko yafashe ku ngufu umugore w'umwami, yari dosiye yagombaga kumucisha igihanga, ariko Imana itaburaho ita ntiburaho yinjira, irinjira imusanga muri gereza aho yari ari. Uzi tekinike Imana yakoresheje kugira ngo ave muri gereza, yakoresheje tekinike n'ubu yo nicaye nkazitekereza mpita mvuga ngo kuzo wakoresheje hariya kwa Yosefu nanjye zazikoresha kwa Emerita, hanyuma nanjye ugiri oya vuga ngo nawe zazikoresha iwawe. Ngo iwiteka ngo yateje umwami kurota, arangije ngo arota inzozi ziramucanga. Haleluya. Hanyuma ngo atuma kubakonikoni n'abarozi be ngo bose bananirwa gusobanura izo nzozi, kandi burya izo nzozi n'Uwiteka waziteje ku mwami. Kandi Uwiteka yima igisubiza abakonikoni, ahubwo agihande agiha Yosefu kugira ngo umugambi w'Uwiteka ugerweho. Reka nkubwire, Imana nigushyira mu kaga izakagukuramo, kandi na shitani nagushyira mu kaga Imana izakagukuramo, ariko akaga uzishyiramo uzagerageza unakikuremo. Nkwifurije gushyirwa mu kaga na Satani no gushyirwa mu kaga n'Imana, kuko aho hantu Imana irahakurikirana, ariko wowe ntago wakikuramo. Imana iteza ikibazo cy'inzozi, ariko iteza ikibazo igira ngo Yosefu azaba ari we uzisobanura. Ngenje kukubwira ko Imana izi nzozi buri wese ashobora gusobanura. Nk'ubu hari ibintu ntasobanura, ariko hari n'ibyo ntasobanura, ariko ibyo ntasobanura we wabisobanura. Ariko nje kukubwira ngo ikibazo giturutse ku Mana, burya imenye uko nikikemurira. Ngo bamaze guteza izo ntambara, ngo bamaze imaze guteza izo nzozi, ngo abantu bose birabacanga, ngo ariko atarafungwa. Haleluya. Haleluya. Atarafungwa hari abantu bari bamuziho gusobanura inzozi. Ngo umwami ngo bamaze guteranya abo bantu bose bimaze kubacanga, ngo aravuga ati umuntu utazisobanura ndamwica. Umva ibintu bikomeye. Ariko Imana ishimwe kuko Imana yacu iri hejuru. Umva umwami yaravuze ati icya mbere murazisobanurira, icya murazinyibutsa kuko nazibagiwe. Ariko Mana we, haleluya, turashimira Imana izaduha ibisubizo isiri kutubaza. Ndashimira Imana izaduha ibisubizo isi iri kutubaza, kandi n'ibisakuzo isi iri kudusakuza. Imana izaduha ibisubizo byo kuyisubiza. Ndashimira Imana ishoza urugamba ikarurangiza. Ndashimira Imana itangiza umurimo kandi ikawurangiza. Ndashimira Imana itagitsindwa kandi itaginaneshwa. Hanyuma Imana yo mu ijuru rero yarizi ko izo nzozi ari uzagira ute uzazisobanura. Umwami aravuga ati mwabarozi mwe rero n'abakonikoni banjye,
murabizi yuko muri abantu bakomeye mwerekwa ibintu bikomeye. Hanyuma njye w'ikibazo nagize narose inzozi nazibagiwe kandi simfe no kuzibagirwa sinamenye n'icyo zivuze. Hanyuma ubu tuvugana murasobanurira muranyibutse ibyo narose ariko sha iki ni ikizamirata. Muranyibutse ibyo narose nimumara no kubinyibutsa muri bona bisobanurire. Umva ikintu gikomeye rero ngo bose ngo bararebana umukonikoni akareba umurozi umurozi akareba umukonikoni uwo muhatara akareba uwo mubingo mbese kuko abantu burya biyigiza abadanje baba baziranye ngo bararebana ngo barebe ko hari uwagira ijambo muri icyo giterane no muri icyo gitaramo umwami yari yabatumiyemo kugira ngo bamusobanurire. Bararebana bose ngo barya ikintu bita indimi imbere y'umwami ariko ngo havamo umwe burya nawe yari yuzuye undi mwuka uturutse ku Mana ni Imana yaje imuhangaho iramubwira iti vuga ko ari Yosefu kubera tekenike z'Imana. Imana ishimwe haleluya umva nkubwire Imana izi uko izazi wawe Imana izuko izarangiza urugamba Imana izukuntu uzakira uburwayi abaganga bavuze ko batazagushobora Imana izuko izagenza abana bawe bakunaniye Imana izukuntu izakina finali yawe Imana izuko izarwana urugamba uri kurwana izuko izabigenza mu kazi uri gukora Imana izuko izabigenza mu bucuruzi bwawe Imana izukuntu izabigenza mu bukwe bwawe Imana izukuntu izabigenza n'ujya gushaka Imana yabihaye umurongo ikimbabaza amaso yawe arabihisha ariko maso yawe nawe abihishwe kuko umutima wawe wabihishuriwe ngo umuntu umwe atera agatoki ngo bagira ngo agiye kugisubiza aravuga ati mwami ndakubaha mwami nyirigihugu amucira bugufi n'ukuri aravuga ati ibyo bintu ntakubeshye muri aba barozi n'abakonikoni aba bantu bawe ufite hano nta washobora ibyo bintu haleluya bisobanurwa n'indi mana itari yacu ya mana yera itabana n'ibifite umubiri umva umuntu rero ushobora kubi ishobora gucamo akabisobanura ni umusore witwa Yosefu wa wundi w'umunyagano wabagi wawe mwami iyo ubu tuvugana ari muri gereza uriya wafite ubwenge bwo gusobanura ibihisha harije manda kubaza ngo wowe bakuziho iki hoya bakuziho iki burya mu buzima bw'umuntu buri wese bagomba kugira icyo bamumenyaho ubu nange hari icyo munziho hanyuma wowe bakuziho iki oya bakuziho gusobanura inzozi bakuziho amagambo bakuziho amatiku bakuziho ubwescro bakuziho guteka imitwe bakuziho ubucakura bakuziho ubucabiranya bakuziho ishyari bakuziho guteranya bakuziho amagambo bakuziho amazimwe bakuziho umutima mwiza bakuziho ubunyangamugayo bakuziho gufasha bakuziho guhanura neza bakuziho kutava bangirwa bakuziho ubupfura bakuziho urukundo bakuziho ubugwaneza baza umutima wawe ngo bakuzi huyiki ariko icyama haleluya haleluya icyamukabera imana uwo mumaro icyamukabera imana w'igiciro icyampa barushye bakajya bakuruhukiraho icyampa ukaba umuyoboro w'abarushye icyampa ukaba umunyabwenge icyampa abantu bakakuruhukiraho icyampa abantu bakakwigiraho iby'imana icyampa abantu bakagukomereraho icyampa ukaba umuntu imana ifite ku isi kandi wingira kamaro Imana ishimwe. Haleluya. Icyuri cyo nicyo kizagukiza. Kandi icyuri cyo nicyo kizakwica. Ntutegereze ko muri umumaro wawe uri imbere. Ahubwo umumaro wawe uri muri wowe. Ntukibaze ngo iterambere riri imbere ahubwo riri muri wowe. Ntukibaze ngo ikizagukiza uzagitora imbere ahubwo urakigendana. Nkwifurije kugendana icy'umumaro kandi kizagukiza. Mureke mbabwire buri wese agira ikizamukiza iyo urebye Pawulo yari umuntu ugwa neza kandi yari azi kwihangana ibyo byamugiriye umumaro mu myaka yose yabayeho umenye rero Yohana yari umugwa neza kandi uzi gushinyiriza kanyidiwe akamenya no guhamya Imana ibyo bintu byari bimuzwiho iyo umenye amakuru ya Debora yari umugore w'intwari utemera gutsindwa Imana yemera no kujyanana nawe mu rugamba abagabo batangiye guhabuka reka nkubwire umusore witwa Daniel yari azwiho
ubushize bw'amanga wakabyara we haleluya yarazwi ubushize bw'amanga aho yemera guhara Daniel aho yemera guhara ubuzima akemera kujya mu rwobo rw'intare ngo zimumanyagure naho Saduraka na Meshake mama wakabyarawe n'abagenzi bari bazwiho gutinyuka aho memera kujya mu itanura ry'umuriro hanyuma ndi kukubaza ngo wowe ikintu uzwiho ni iki bakuziho iki reka nkubwire rero Yosefu yagiye muri gereza ajya gufungwa mureke mbabwire ariko agenda ari umunyabwenge, agenda ari umuhanga, agenda afite umwuka w'Imana zera kandi agenda n'abakonikoni bo kwa farao agenda n'abarozi bo kwa farao bamufite w'amakuru reka nkubwire burya n'abanyamahanga bagomba kutugeraho amakuru mane shimwe ubwenge rero yinjiranye muri gereza nibwo bwabaye intandaro nta kantu yagiye gutanga muri gereza ngo nkatwatuntu twanyu ariko abarokora Imana igihe tutabara disi umuntu abona umuntu we yafashwe agatangira kuvuga ati reka shaka umuntu ushaka akantu wagiye ushaka Imana ese wowe bafunze koko wagiye ureba ingingo ishobora kugukura muri gereza kugeza ubwo abantu musigaye mwiringira abantu mukiringira amaboko y'abantu Imana mwayitesheje agaciro wumve ari Imana umuntu ararwara atakira akaba katiye mu bapfumo umuntu agaterwa atatabarwa akaba agiye kureba amaboko akomeye aho ngaho haba umuntu yajya muri gereza ntiyiringiye yasenze atarajyayo ahubwo akaravuga ati mumpamagarire ntuza yabishobora akabingiramo niko umunsi ntuza yapfuye uzabigira ute umunsi ntuza amaboko ye yabaye nk'ayawe uzabigenza gute ariko ngo abiringiye uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni uho ruhamye utajya unyeganyezwa Yosefu rero icyari kimurimo n'ubwenge ni nabwo bwamukuye muri gereza bumukura muri gereza nta ruswa yatanze ava muri gereza kubera ubwenge Imana yamuhaye hanyuma ngo mwami aramuhamagara amaze kumuhamagara hanyuma ngo araza muri cya gitaramo kirimo abarozi n'abakonikoni baramubwira ngo niko Yosefu bambwiye kuri umuhanga bambwiye kuzi gusobanura inzozi bambwiye ngo uri umuhanga cyane umva ikintu ya akora ari imbere y'umwami ari imbere y'abamukikije bamutegerejeho ubushobozi yahise yiyambura icyubahiro cye cyose ahita yiyambura umwambaro w'icyubahiro ahita yiyambura ko ari we wabikora arangije yambara umwambaro w'ubumana aravuga tumva rero mwami ibi bintu ngiye kugusubiza nunyemerere ngende senge mpamagara Imana nta bubingwa n'ubuhanga buri muri njyewe ntago ndi umudanje reka mbabwire bakozi b'Imana ntitukigira abadanje ubundi umudanje upfa ntabwo aba ari umudanje umuntu unanirwa umuntu usonza umuntu uterwa umuntu urwara ntakire umuntu imodoka igonga umuntu upfa bakamuhamba akagenda ubutazangaruka umuntu ntabwo turi abadanje Imana yacu niyirenze Imana yacu niyiri hejuru agenda yiyambura ubuyosefu bwe aragenda yiyambura ibyubahiro bamwambitse abantu arabyiyambura arangije yambara ubwiza bw'Imana arangije abwira umwami atumva rero mwami ibyo bintu vuze ari yewe ubwanjye ntago nabishobora ari n'umuntu numwe ntago yabibasha aba bantu ushaka kwica urimo urabahora ubusa icyokora hari Imana iri mu ijuru ifite ubutware ifite n'ubushobozi iyo ngiyi ifite kumpa ubwenge ikabumpa hanyuma nkabasha gusobanura iki gusobanura inzozi biba ngombwa ko izina ry'Imana ryubahirwa kuri nderata izina ry'Imana ryubahirwa kuri Yosefu umva rero reka nkubwire ni ushake cyubahiro uzagiha Imana numara guha Imana icyubahiro izafata kucyayo ifateho gake hanyuma nawe guhe ariko nushaka icyubahiro kakiha ndakurahiye uko wakiyambitse niko uzakishishimuraho kandi uko wakiyambitse kizakuvaho nabi ariko Imana iri hejuru niyo ntego y'ijambo twari turimo kugira gute kwigisha narinde kubabwira ku Imana iri hejuru Imana iramutabara rero imusobanurira inzozi arazisobanura haleluya Yosefu abera umugisha abakonikoni ntibaba bagitemaguwe abarozi nabo baba babayeho haleluya na Yosefu abaho umwami amaze gusobanurirwa inzozi reka nkubwire yaravuze ati uyu muntu
uyu muntu unyibukije ibyo narose, uyu muntu ubisobanuriye, abantu ibihumbi n'ibihumbagiza byacogoye, uyu muntu ntakwiye kugoma muri gereza, ahubwo ngomba kumwiyegereza, nibincanga nzajya muhamagara, nibinyobera nzajya muhamagara, agomba kumbera umujyanama mukuru. So uko yafunguwe, uya wafunga se umuntu umeze nka Yosefu, aba arafunguwe. Reka nkubwire, abantu mufite ibizabica, mufite ibizabicisha, mufite ibintu bizatuma mupfa igihe kitageze, ibintu mubitse bibi bizira, mubijugunye mubite, mubike ibintu byagirira abantu umumaro. Ubundi iyo uri umuntu w'Imana, ugirira umumaro abo mukorana, ukagirira umumaro abo muturanye, ugirira umumaro abakuzi, ugirira umumaro igihugu, ukakigirira itorero, ugirira umumaro abantu bose, ukakigirira inshuti zawe, ku buryo abantu ku buryo umuntu umubera umunyamumaro yanakwicara ati runaka yambereye umunyamumaro, yatuza akavuga ati runaka yambereye umunyamumaro, kandi nimba ushaka kurama, kandi nimba ushaka gukorana n'Imana uzaba umunyamumaro. Ubushize narabibabwiye yuko mutazabona imbunda zirinze Nyabarongo. Ni ukuri ntago leta yafata imbunda ngo zijye kurinda Nyabarongo. Nyabarongo Nyabarongo se hagize umuntu uzakidahiramo amazi, hari uwamukubita amazi ya Nyabarongo, ariko uzibeshye ujye ahandi hari ibigega. Ibigega birimo amazi yamaze gutunganywa, yashyizwemo izindi mbaraga kugira ngo aba amazi mazima agaburirwe abantu. Uzibeshye unahegere, ntuzanahegere, haba hari uburinzi bukomeye, kuko ni amazi atunze abanyagihugu. Haleluya! Ni nako Uwiteka ajya arinda umunyamumaro, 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 umuntu w'umunyamumaro. Reka mbabwire, nimvuga umunyamumaro, ntiwumva umuntu ubwiriza gusa, ntiwumva umuntu w'umupasiteri n'umubishopu, ntiwumva umuririmbyi uririmbira Imana, ntiwumve umuntu wese ukora neza akagirira neza abantu mu rusengero n'ahandi, n'umunyamumaro ku Mana, ntabwo igipfa kumwikuraho. Niyo mpamvu hari abamuzajya mubona, mubone ngo uyu muntu uko adakijijwe kandi akaba yararinzwe biriya bintu, ntabwo akijijwe ariko afite ibikorwa akorera abantu byiza. Kandi burya gukizwa kutagira imirimo kuba gupfuye ubusa, no kugira imirimo itarimo agakiza biba bipfuye ubusa. Imana ishobora kurinda abadasenga ikabarindira ibikorwa byabo byiza. Se umuntu abaye adasenga ariko akaba ari umuganga n'urugero, hanyuma akavura abarwayi neza abikuye ku mutima kandi afite ishyaka, ugira ngo ntabagiriye abantu umumaro? Erega umuntu ashobora kuba atari umukirisitu ariko akaba n'umumetre ushinzwe kuburanira abantu. Ese ubwo umumetre atariye ruswa, atarenganyije abantu ngo agire abo yubikaho urusyo kubera amafaranga, akajya aca imanza zitabera, ugira ngo uwo muntu si umunyamimaro? Hari abantu umuntu usabaye umupolisi mu muhanda akarinda abashinzwe, akabikora bikwiye ku mutima, ko no mu barinze harimo babavuga butumwa n'abakozi b'Imana, mugira ngo si umunyamumaro? Ese umuntu ari umusirikare akavuga ngo ndinze abanyagihugu, ko harimo abapasiteri n'abahanuzi, ko harimo imigambi n'imishinga y'Uwiteka, ugira ngo wa muntu si umunyamumaro? Umuntu wese yihane, yihatire kuba umuntu mwiza, abe umunyamumaro. Nutaba umunyamumaro ku Mana, imyaka yawe yo kubaho izagira ite? Izagabanuka. Tugiye gusenga. Haleluya! Narinje kukubwira ngo Imana iri hejuru. Bwira umutima wawe ngo umutima wa ruhuka. Haleluya! Ruhuka kandi utuze, kuko Imana yacu iri hejuru. Oya, bwira umutima wawe ngo Imana iri hejuru y'ibindushye, Imana iri hejuru y'ibingora, Imana iri hejuru y'ibikorwa bya Satani, iri hejuru y'abadayimoni, iri hejuru y'abakorana na Satani, iri hejuru y'ibiguhiga, iri hejuru y'ibikugenza n'ibikugendaho, iri hejuru y'ibigushaka n'ibigushakisha, iri hejuru y'inama ukorerwa wowe utazi, iri hejuru y'imitego bagutega utazi, iri hejuru y'ubupfubyi, iri hejuru ibiri hejuru, iri hejuru y'ubupfakazi, iri hejuru y'ibihombo, iri hejuru y'amarira, iri hejuru y'ibiduteye ubwoba, iri hejuru y'ibitero. Bwira umutima wawe, uryame wizigure, ujye uhora uvuga ngo Uwiteka ari hejuru, ari hejuru. Hanyuma ujye uryama umere nka Dawidi, yaravuze ngo nzaryama nizigure, ngo nzaryama sinzira ubundi nizigure, ngo kuko Uwiteka ambereye maso. Tugiye gusenga. Ndumva ashaka kugusengera. Umutima wawe umaze guhaba, ibyo wumva n'ibyo ureba byaguciye intege,
byatumye utakariza Imana icyizere. Kwizera kwawe kuragabanuka. Ca bugufi ngusengere. Ndifuza kusubirana ibyiringiro. Ndifuza ko wongera kubakwa. Ongera wubakwe. Humura Imana iragukunda. Imana igutekerezaho uko bwije n'uko bukeye. Imana irakuzirikana. Aho urara naho utaha Imana yarakubonye. Wicogora. Imana irakwegereye. Imana igutekerezaho buri munsi. Humura ubuzima bwawe Imana iri kukwigaho. Iri guca inzira yuko izagutabara. Izaguha amashimwe. Ntabwo Imana yagutereranye ntiyagutaye. Iracyakuri ku mutima, iracyagutekereza. Irakuzirikana. Humura burya mu bana bawe irahari. Mu buzima bwawe no mu rugendo rwawe irahari. Irahari mu gihugu cyacu. Irahari mu miryango. Irahari mu itorero. Irahari. Imana ikomeye cyane. Uri umukozi w'umuhanga. Uri muzima kandi uri mwiza. Uri uw'icyubahiro n'igitinyiro. Uracyariho Mana. Uracyatabara. Uracyari ku rugamba. Haleluya. Haleluya. Uracyaducungira umutekano. Uracyakurikirana amakuru yacu. Uracyamenya aho twirirwa naho turara. Uracyahanganye n'abadayimoni baturwanya. Uracyakora kandi ntuteze kureka gukora. Ndabizi ko umugambi wawe kuri twa ari mwiza. Ndabizi ko utajya uhema kuturinda uko bwije n'uko bukeye. Ndabizi ko utahagaritse gahunda yo kuturengera. Ndabizi ko utahagaritse umushinga wo kudutabara. Ndabizi ko uri kumwe natwe ijoro n'amanywa. Ndakwinginze mbikuye ku mutima. Mana uri humure ku bantu bawe. Mana uri humure ku bankurikirana. Tabara abakomeretse. Ko Yesu. Komeza ukomeze abacitse intege. Humuriza abanyamibabaro. Genderera imfubyi n'abapfakazi. Wita ku batagira kirengera. Muntu wese wumvise iri sengesho. Umuri imitima y'abantu bakomeretswe. Bakomeretse. Ugira icyo ukora ku buzima bwabo. Hindura amateka uzana ayandi. Batabare kandi ubateturure. Ukora iby'imbaraga kuri bo Mana. Imbaraga zawe nizibazenguruke. Ubutabazi bwawe nibubagote. Mu izina rya Yesu. Ongera ureme ibyiringiro. Ongera ureme ubutabazi. Urakoze cyane Mana. Inkweretse igihugu cyacu. Nkweretse igihugu cyacu. Rambura ikiganza ku bagituyemo. Ohereza ubutabazi. Dutwikiriza ihema mari nini. Abato ndetse n'abakuru, abayobozi n'abayoborwa, ikiganza cyawe ni kigari, twikira Uwiteka, uduheshe imbaraga ziduhiga, uduheshe ibitero by'umwijima, marayika arwana urugamba, wite ku bantu bawe bose, utanga agakiza ku batarakizwa, abaguye ubegure, abihebye ubahumurize, buri wese umutabare mu cyiciro arimo, ijambo ryawe ni rigari, ni ryiza kandi ni rizima, reka rigere kure Mana, urakoze cyane kumvise gusenga, urakoze ko wumvise gusenga, urakoze kutazadutererana, urakoze ko abantu bawe batazagwa mu maboko y'ababisha, urakoze kutubereye amaso ndetse n'igihugu cyacu, urakoze kutubereye amaso ndetse n'itorero, urakoze kutubereye amaso ndetse n'abantu bose, urakoze Uwiteka ko bari hirya no hino babereye amaso, urakoze kutwumvise kandi urakoze kuri mu ruhande rwacu, cyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo, amena.